clestin akozwe bavandimwe kuri uyu wa gatatu amasomo dufite ni amasomo meza cyane asubiza ikibazo abantu bakunze kwibaza ngo kuki muri kiliziya gaturika abapadiri baho badashaka kuki abakobwa benshi bahitamo kudashaka bakajya kwigurira imana kuki hari n'abasore bahitamo kwigurira imana ntibashake ese abo ntibavuguruye itike ry'imana riva ko atari byiza ko umugabo wenyine agomba gushaka kugira ngo nyine agwire arumbuke maze twuzure iyi si polo mutagatifu ari budusubize mu isomo rya mbere tugiye kumva ngo uranike abanyakorinnti nabagira inama yo gusoma umutwe wose wa karindwi kuko aribwo asobanura nyine impamvu iyo gushaka n'impamvu yo kudashaka bizwiho yivugira rwose ko ikiruta kuri we kudashaka ari byo bikuru kubera ko hari ugutangira ubuzima bw'iteka budutegereje tukiri muri iyi si ariko mbere yo kugera kuri icyo kiganiro cya paul mutagatifu ngemura iyi minsi uba warangiza ikindi kibazo ku cyo abantu bibaza ku abapadiri badashaka abana ntibashake ariko ntibatanye ikibazo kivuga ngo kuki Yezu atigeze ashaka kuki k'iyezuu atigeze ashaka kandi mu gihe cye umuntu wuzuye yaragomba kuba ari umugabo n'umugore cyangwa se n'abagore bafite n'abana benshi mu gihe cya yezu wabaga atarashatse uretse ko wava hanyine kuba ari n'umurwayi ahubwo ntibyanumvikane ngo wa kiyovu ube umuntu adashobora gushaka none turabona yezu rya yohani batisita ntiyashatse abenshi mu bigishwa be ntibashatse bashatse kuko iyo kibazo batakibaza bagatangira kubaza icyaba padi cyangwa icy'abihayimana bo muri Kiliziya gatolika ntiwagombye kuba igisubizo kuko niba udashaka ari ukwitegeko ry'imana ubwo wariryishe wa mbere n'umwana w'imana ari we Yezu kuko yavukiwe umuryango no nyuma ntashake ibi mpamvu rero yeze utigeze ashaka nta ntangombwa muri ibiriho abasangaho nk'uwitabona umuseriveri cyangwa ni ingaragu oya ahubwo biratangaza bakunda kumwita ko ari umukwe mmpf Batise batise uvuga ngo umukwe niwe nyir'umugeni ahenshi bamwita ko ari umukwe ni ukuvuga ngo burya bwose Yezu yarashatse yashatse nde yashatse umuryango w'imana wa undi yakunze akawitangira ku musaraba kugeza ubwo nyine urwo rukundo rw'uwo muryango w'imana niho rero tugomba guhera igisubizo ni uko udashaka kuba imana muri kiliziya udashaka kuba asutse muri kiliziya mu by'ukuri gufatira kuri yezu kirisitu wahisemo gukunda kiliziya akanayitangira ibyo bimaze kumvikana ibindi bisobanuro bindi bigenda byiyongeraho kuko Yezu iki kibazo warakimubajije reka bambazaga bahereye cyane cyane ku gushaka nako kwirukana ngo umugore kwirukana umugore avuga bati ese birakwiye kwirukana umugore we rwose ntatimusara bitwemere amaze kubasobanurira ko hari ukubera kunangira k'umutima gutuma birukana abagore abigishwa tonyi uko bimeze ikiruta ni ukudashaka niyo mpamvu niba umuntu ahambiriye ku mugore ikiruta ni ukudashaka iyo zurabasubiza akoresha amagambo meza cyane ati niko kubasubiza ati bose ntibumva iyo mvugo keretse ababihawe bonyine koko rero hariho abantu bavutse ari ibiremba hari abandi babigizwe n'abantu kandi hari n'abandi bigize batyo kubera ingoma y'ijuru ushobora kumva niyumve yezu yigize atyo kubera ingoma y'ijuru icyo yaje gukora muri isi ni ugutegura ingoma y'ijuru uko yezu yabaye ihori muri iyi si gushushanya nyine uko twa tumeze mu ingoma y'ijuru yatangiye gutegura ubwo yatoraga intumwa ze akabashinjwa umurimo ukomeye noneho akirinda gushaka ntabwo yari umwana kuko kiriya gihe bashakaga abagabo hagati y'imyaka cumi n'itanu na cumi n'itandatu abagore cumi n'ibiri na cumi n'itanu yezu yageze imyaka mirongo itatu makumyabiri n'irindwi atarashaka ariko ntabwo bigeze nta n'umuntu wavuga ko yari ikirumbo cyangwa ko ari ingaragu cyangwa ko ari iyo hiho yaha yari afite icyubahiro nk'umwigisha nk'umwigisha ariko badashobora kugaragaza na hamwe wavuga ngo dore umugore we dore abana be ngaba ari iya ntoya yeze nyine yari afite ukuntu yashyingiranwe na kiziya ye yari yaje gutangiza kandi abitubwira ati ushobora kumva iyo mvugo ntiyumve kumva ko kubera ingoma y'imana abantu benshi bashobora guhitamo kudashaka Yezu arangiza ubutumwa bwe ku musaraba amerera amaraso ye Kiliziya twese dushobore kwibona muri uwo murongo ntukibyatumyeho ko mutagatifu muri mutwe wa karindwi hari ibibazo bari kumuha noneho akiyemeza gusubiza aratubwira ko ari ibibazo bamubajije baramubaza ibibazo bati gushaka no kudashaka urahebu cyane cyane ko wabonaga we atarigeze ashaka cyane mu bice wa nyakorindi uba nabo gushaka ari ngombwa ndetse rwose hari n'ibyo bashyira imbere ndetse hari n'akavuyo twabonye mu bijyana bijyanye mpuzabitsina byari muri iyo kominote y'ikorindi babajije rero Paul polo icyo abitekerezaho atangira avuga ati rwose gihewe ari njye usubiza umwanya wanyu nakuvuza ko buri wese aguma aho uwashatse ntacyaha akuze ubaye n'umugabo we uwo utashatse nawe ntacyaha ari gukora niba yumva ari umuhamagaro we yahamagariwe n'imana kabuga yari ati n'uwamaze gupfakarityo namugiraho inama nta mpamvu wo kongera gushaka n'iyigumira rye ariko byose cyane cyane kubera iki kubera kwamamaza ingoma y'imana kubera kwamamaza ibihe bidutegereje uko bizaba bimeze agera kure rwose ati ntakwifuza ko abantu bose bamera nkange kubera ko uwashatse ahibikanira kugusha neza uwo bashakanye utashatse ahibikanira ingoma y'imana babona uko byahagombye kumera uko byahagombye kumera ni uko uwashatse atagomba guhibikanira ineza y'uwo bashakanye ntihakibadate niko bigenda mu buzima busanzwe ubungubwo abashakanye badusubiza ariko tubifite nk'ingero zivuguruza cyane cyane icyo ngicyo noneho n’abatashatse abiyeguriye imana bagomye guhebikanira ingoma y'imana akaba aribo bashyira imbere muri byose ese niko bigenda mu buzima busanzwe icyo ni ikindi kibazo ahubwo gishobora kuba ari igipimo kuvuga uti uwapimira ni ho ugomba kurebera mu by'ukuri wihaye imana w’ukuri ahi hibikanira iki ahi hibikanira gusenga ahi hibikanira gusobanurira ubwigishishambu ry'Imana ahi hibikanira kwitangira urukundo ahi hibikanira gukora ku buryo kirisita agira umwanya w'ibanze mu buzima bwe cyangwa ahi hibikanira iby'isi nabyo bizahitana nyine n'iyi si dukoreramo ikiyindi rero paul mutatu tubwira gikomeye cyane ni uko tubwira ngo icyo tugomba kubikora byose ni ugutekereza ubuzima bwiteka ngo ikindi rero ubuzima urimo ukawubamo wishimye baratubwira rwose ati uwashatse ntababeho yishimye n'utashatse kubera ingoma y'imana ntabikore mu byishimo ese ijana ku ijana bageze mu ijoro abatashatse oya ese ijana ku ijana bageze mu ijoro abashatse oya uko mu gihe cyose turi muri iyi si ni ngombwa kubitubwira ati byose muzabikuriramo n'ibibazo nk'iki ariko ni ukureba iyo ugana ukavuga uti muhamagara wa ndawuzi icyo ngomba kugeraho ntangenda cyo kandi akizi ibyo ari byinshi bikajyana no gukunda nyine gusenga uko ukunda gusenga kandi ukaba unezerewe mu kwitangira abandi ni no mu butumwa ukaba unezerewe ukaba wishimiye gutaha mu rugo rwawe uhura n'uwo mwashakanye ukumva uranezerewe ugakurura ubutumwa bwawe wumva ko unezerewe ugafasha abandi mwabyumvikanyeho mbese ukamanira ineza iyo muri kumwe nk'uko n'udamanira neza akiri niyo n'iy'imbaga y'imana yashinzwe ati ngira ibyo mu by'ukuri ukwitangira ubutumwa nicyo ngicyo ni ukwireba ukabugutse aho ndi nanezerewe umunezero utari ijana ku ijana kuko ntushobora kwifuza ijuru nyine wumva wararigezemo ikiri muri iyi si ndabwo ushobora gukora ku buryo aho uri gahoro gahoro ugenda wumva ko ya ngoma y'imana ugenda uyinjiramo ugenda ubona nyine ko ibyo ukora unezerewe kandi wishimye aho rero niho nyine ivangira iyo munsi isa nk'iyo utubera igisubizo mu ivangira iya rukawa mutwe wa gatandatu kubera ku mirongo inani makumyabiri niho Yezu abwira atubwira abahire n'abagowe iyi nayo ivangira yarashimisha kuko mu Ivanjiri y'amatara mutwe wa gatanu batubwira ingingo umunani z'abahire noneho twagira mu ivangira iya rukawa bakatubwira ingingo nke z'abahire n'ingingo enye z'abagowe turi abafatiri hari haradutse imbugore hazanywe n'abafatiri yabanyabutare wavuga ikintu nakubwira ngo matahitanu ushanga matahitanu gusa tu si matahitanu ni iki mvuga ngo muragowe kandi ntaho biri mu by'ukuri kw'amatanyu ahubwo nyine biri muri ivangiriya ruka muri uyu mutwe wa gatandatu niho we atubwira abahire n'ibandi niho nyine bijya guhorana na ngoma y'imana niho bijya guhorana kwa kundi kuba muri iyi si mu muhamagaro wawe wumva ko ari imana iguhamagara ndetse aratubwira ko abahire ari abakennye ubu ni ukuvuga ngo wowe nanjye twumva ko tuye twagera iyo tujya twumva ko umuhamagara wacu ari wo ariko tukumva tutahe twanyurwa kubera ngo tutari kugera aho ngaho twumva muhamagaro wacu duhamagarira kugera abakene rero kuko dukeneye ko imana ari iza kuza kuduhaza ikatwuzuza ikadushyira nk'ibyo n'ibyo bitubuze niyo mpamvu nyine dusaba aho mutatifu kugira ngo umenye guhora buri gihe aduhaza intemaze n'ingabirese ati murahirwa mwebwe mushonje ubu abahirwa ntabashonje ubu ntiwibatubwiye nyine ko hari abahisemo kuba gutyo kubera ingoma y'imana basonzeye ko iyi si yakwakiriye iyo ngoma y'imana bagahitamo kuyitangira kugira ngo bajye kwamamaza nta kibazitira waba umuryango rwabo urubyaro urwabo byaba n'ibintu noneho akabaho nyine koko afite byose kandi nyamara kuko ari mu mana nyine akaba afite byose kandi nyamara ananezerewe kuko nyina azi neza ko imana ari imubereye igisubizo ariko yari arashonje arashonje kubera ko ingoma y'imana itari yagera hose akaba agomba no kumya gukora ku buryo iyo ngoma y'imana yamamara n'uwo bwose mu bigaragara ikifite inzitizi nyinshi cyane ati murahirwe mwebwe murirubu abahirwa nabo ni ubu ariko ntabwo ari abiriza ahubwo nabarizwa no kubona uburyo isi imeze nabi nabarizwa no kubona uburyo abagome biyongera nabarizwa no kubona ibiribwa bikorwa abandi babiri bakabona ko ari ikintu gisanzwe nabo barizwa no kubona ingoma y'imana idakwiye ni yezu arizwa na yeluzaremu yeluzaremu iherezwa nk'abahanuzi ikabica yeluzaremu yanze kwakira umwana w'imana y'iruzari mu mbese ayo niyo marira nyakuri atera ihirwe ni ukurizwa no kubona izamuwe nyine mu mutima wawe bigatuma ujya kwamamaza bigatuma ujya kwambaza kuko wumva nyine ko ayo marira wenda iyi si ifite itanazi ufite ubutumwa bwo kureba ukuntu wahoza iyi si akavuga no ku bandi bahirwa bari wabandi nyine bahangwa n'abantu batoteza bakabagira gute kandi abo bose bazira iki ko bakunda ukuri ko bakunda ibyiza ko bahanira ubutabera ko bakunda uburenganzira bwa buri wese ko bavuga icyo bagomba kuvuga atabo ngaho bose rero nibo bahiri bahiri akavura yari abagowe abakungu wumva ko yageze iyo ajya uretse ko muri iyi si nta nawe nta nawe ubundi umukungu muri ubu buryo batubwira ahangaha ni uwo mwumva adakeneye imana wowe ndi ko imana ndetse batari ngombwa ugomba kwiberaho muri zitagira imana akabwa ni uko haguha abandi cyane wabavuga ngo turi ijosi ab'ijosi ntibashobore kubona ko abandi bashonje ko abandi bitwa n'inzara ko abandi bafungwa ko abandi bava baburirwe irengero ko abandi basengerwa basengerwa noneho bakiberaho umurengwe bahora bisekera banezerewe ko nta maso bafite yo kure ibyo bagomba kureba ahubwo ho barireba nyine bakabona aho bandi wenda n'umuvumaro w'aho babyiteye aburo ngubo bahora baseka ati igihe kizagera nabo bariri n'ibindi byago byabo by'abagowe ni ubwo abongabo nyine bari guseka n'abandi ahubwo babona babaye abanyabyago babona imfungwa babona impunzi babona abambaye ubusa babona abakinyi babona abashonje babona abarwayi bakabaseka bakabaseka kubera ko ni abanyamuringo nyine bari aho ngaho ati bati mubereke gusa mu kanya gato abo nabo bazarira akavuga n'abandi baguhe nako ari abandi isi yogeza abogezwa n'abantu bagahora bose bavuga ko ari ibitangaza iyo bavuga ko ari ibitangaza rero akavuga ati abungabo nabo baraguhe kuko niko bagenzereza abahanura b'inyoma nabo bavuga ko ari ibitangaza kandi nyamara mu by'ukuri bazi neza ko ibyo bari kuvuga ari ibinyoma bisa nyine murumva rero ko abahire n'abagowe ushobora kubabona bose mu byiciro byose ushobora kubabona haba mu basasiridoti haba mu bihaye imana haba mu bubatse ingo zabo ushobora kubona nk'ibi byiciro byose niho nyine kora umutaka ubwiza uko waravuga ati umuhamagaro wose ni mwiza nk'inyenzi ni uko ugomba mu wishimye kandi ukumva ko uwo urimo wumva ari ubutumwa icyo nashobora kutuganiraho kuri uyu mugoroba gihuye n'aya masomo ni ukuvuga ngo kuki abihaye imana badashaka kuki badashaka mu by'ukuri dukurikije ibyo tumaze kumva muri aya masomo wavuga uti kuki kirisitu atashatse kuki we waje kwerekana umuntu wuzuye uwo ari we kuki atashatse ese kuki atabihatiye abantu gushaka kuko iyo ntizapfira ku musaraba atatweretse umugore we n'abana bagusubiza bati ni impamvu y'ingoma y'imana uriha imana yo kubera ingoma y'imana agomba guhora asenga ashishikaye kugira ngo nkuko nyine ibisomore ibitubwira rya polo mutagatifu kugira ngo abantu mu uko n’uburangare noneho bagahora bujujwe na Roho w'imana bahawe wehaye imana roho mutagatifu aba mubi cyane kuko ibyo yarimo agomba kubaho mugahinda akabamo mw'ishavu ukora nta munezero bifitemo ariko wehaye imana wujujwe na Roho mutagatifu n'igihe cy'imitwaro iremereye ibyishimo by'ibihora bya bindi bikomotse kuri mutagatifu tagatifu impamvu rero kugira ngo dusabirane cyane cyane abafite urubyiruko tubatoze kurushaho kumenya Imana no kwikunda kuruta kwikunda no ukunda iby'isi bihita muri iyi paruwasi ifite mfite gurupe y'urubyiruko duhura rimwe mu kwezi ariko hagati aho bagira ukuntu bahura duhura rimwe mu kwezi noneho ukagira umwanya w'ibibazo ku bijyana n'imihamagara ujyana avokasiyo nyine wo kwiyegurira imana cyangwa se gushaka noneho umwe ubushize yabajije ikibazo aravuga ati kongere ntabwo ndana byumva ubundi kuki wamugana ni tukubona ukabona bashatse bumva abo bana ubwo rubyiruko wabafasha bari hagati y'imyaka cumi n'ibiri na makumyabiri abenshi muri bo muri abo bana bakomoka ku miryango yatandukanye niko sosiyete ya hano imeze bakomoka ku miryango yatandukanye ukabona nyine abana basengana wenda na mama wabo abandi baba bagiye kuhasukabura babuze hakaba ujya kubona ukuntu wenda na wenda nisewe bafite akaba ari we ubazana abagira imana bakaba bari kumwe n’imiryango y’umugabo y'uno n'umugore bombi bari kumwe ariko muri abo bana muri abo urubyiruko mfite abenshi n'ab'imiryango yatandukanye noneho umwe muri bo kandi ugaragara ko ari nka mutuyanga cumi n'itandatu aravuga ati ariko muri iyi si nirya hari umuntu abaho yishimye atinya niba abakope bahangiye bo ku ishuri ukuvuga ngo afite ngo agacuti mwite n'ukuma ngo bashwanye si ntageri iwacu nawe ngwabona akapana nawe barashwanye turi muri iyi si nirya umuntu abaho yishimye noneho mugenzi aramubwira ati ikiza ni ukuba nka pade tukuriye noneho undi ahita avuga ati reka da reka twarumize ko aya n'apande bafata abana atugoze uwo nguno bajya ari byo byiza noneho ikiganiro cy'imbaka hagati na buri ntoki urubyiruko ni rwiza kuko barivugira bakisanzura noneho nzakubabwira andi ntubure amabwirire mw'abana mwe muri iyi si nushaka kwishimira ijana ku ijana Yezu kirisita nkuko ntararimo uzabona muri iyi si ibintu bishobora gushimisha rwose ngo bikunyure ariko niba uri kumwe na y'izu kirisitu mu bibazo uzagira uti nawe yabiciyemo mu byishimo uvuge uti ntabayatahaguwe kuko ikanda niba wumva wahuye n'ibiremereye uti ntabayagize ibishuko niba wumva ubona rwose hari amahana uti yezu yaciye ku musaraba ubuzima bwa yezu ni bwo bugenda bushobora gutuma uvuga ngo ubuzima bwo muri iyi si ni uku bubaye ariko ndi kumwe nawe birashoboka mwavuga ngo nkikorera imisara abanyu mu banyu munkurikire nicyaba ashaka kuvuga basa nukabona barebye ukabona baratangaye wanyamara avuga ati nirya ari si umuntu ihamenya ko yahuye na kirisito nawe ubwira niko mwakire ijambo rye ibindi azakikorera ariko ni ikibazo gikomeye ryari uzamenya ko wahuye na ni ryari uzamenya ko umuhamagaro wawe ari wo w'ukuri ryari uzamenya ko aho ari ho ugomba kuba ni ukureba ibyishimo wifite mu by'urimo ntahuri ibyo n'ibyo uzaba utarayibona uzamenye ko ugomba gusaba ingabire yo kumera nk'uri umuhamagaro wawe ariko niba waramaze kuwugeramo tekereza uburyo tuyo aho bigeze nyagasani ni ahangaha numva ariho ngomba kuba ntera ibyo byishimo mu mutima wanjye noneho bituma umuntu ashobora gutsinda ibishuko bitabura ibigeragezo bitabura ibyaha bitabura ariko ugasaba imana imbabazi buri gihe kugira ngo wongere ubyuke ukomeze urugendo ntabwo rero byaratubwiye ko turi abatagatifu batiwe ko turi mu rugendo kandi ko nituma ko tuzatsinda ushobora byose abona abahumugisha ku izina ry'imana data na mwana na romu tagatifu amenyo